Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco, turagarutse kuri The Book TV. Ni mu kanya k'ikiganiro nkuko nabijeje mu kinyarwanda aravuga ngo habagaho basezeraniye niho bahurira. Uyu munsi rero ndagarutse kuri cya gitabo, ariko murambabarira nabonye ari byiza kugicamo ibice. Byibura bibiri. Uyu munsi ndakora igice cya mbere, nzakora ikindi gice kubushize. Nagumye kumva kiriya kiganiro natanze cy'ubushize cy'amasaha abiri, cyabaye kirekire cyane. Natanze information nyinshi, ntago nzi ko abantu benshi bagiye babirangiza. Ubu rero byiza kubera yuko umugabo ibintu yandika ni ibintu byinshi cyane kandi bisaba ubwenge bwinshi kugira ngo ubashe kubirondora. Ndasaba ko mwambabarira nkazagitanga mu bice bibiri. Uyu munsi ndabaha igice cya mbere, hanyuma ubundi nzabaha ikindi gice. Mbere yuko rero ninjira muri iki kiganiro, reka tubanze dusenge. Turagushimye Mana ishobora byose, Mana yumva gusenga, Mana yicaye mu ijuru, Mana yaduhamagaye turabaswa, turi ntamenyekana, turabanyaminwa yanduye, turabanyantege nke, ikadushyira muri uyu murimo mwiza w'icyubahiro, umurimo w'igikundiro, umurimo wo kukuvugira. Turagusabye gutweze wo gukiranirwa kwacu kose, utureke twibire mu maraso umwana wa Yesu Kristo yavirigwe gutaka umusaraba, kugira ngo tubashe kwezwa rwose, tubashe guhagarara tuvuga ibyawe tudashize amanga. Turagusabye ngo uhagarare kuri twe, ubwire ubwoko bwawe, tubisenge mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nongeye kubasuhuza, ni Bosco, turi kuri The Book TV, turi mu kanya k'ikiganiro cya gitabo cya Noah Harari cyitwa Homo Deus, umuntu mana. Urugendo rw'igihe, amateka y'urugendo rw'igihe kigiye kuza. Reka no guparafraza nongere mbibereke. Yuval Noah Harari, Homo Deus, une brève histoire du futur. Yuval Noah Harari, Homo Deus, une brève histoire du futur. Ni igitabo gikomeye cyane. Umuntu wese uri muri iki gihe uri kubona ibintu turi kunyuramo nk'inyoko muntu yagombye kuba yumva kandi akagisobanurira n'abandi. Ndagira ngo suhuze rero abantu bumva ikinyarwanda, abari mu Rwanda, abari i Burundi, abari muri Tanzania, abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abari i Bugande, abari muri Kenya, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Abantu by'umwihariko bambwira abari muri Tanzania, reka mbasuhuze, ndabasuhuje. By'umwihariko abari i Bugande ndabasuhuje nanone, abambwira ati ibyo dusuhuza si ngombwa ko mbavuga amazina, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Abari muri Mozambique ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Muri Zambia maze kwagira izindi inshuti nyinshi, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Reka nambuke ngere hakurya y'amazi magari, i Burayi ndabasuhuje. Ndasuhuje abantu bari muri Amerika, ndasuhuje abantu bari muri Australia, ndasuhuje abantu bari muri Aziya, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana y'amahoro ibampere umugisha. Tumaze gukorana urugendo rurerure tuvuga ibiganiro bidasanzwe. Nagiye mvuga haleluya, amena nkeya, kubera ibiganiro bikakaye n'amagambo akakaye mba narahawe kuvuga, ariko murambabarira niko bimeze. Ndashimira abantu bansengera, ari abantu bansengera rwose. Imana ibaha umugisha mwinshi cyane, bimvuye ku mutima. Imana ibaha umugisha. Abantu bampamagara bakambwira bati Imana ikuturindire, abampamagara bakambwira ati ndagusabira uzagira iherezo ryiza, abampamagara bakambwira ati Imana ikuba hafi. Mwene data turi kuvuga ibintu bikomeye, Imana ikube hafi. Abaca muri comment bakabimbwira, abaca mu gikari bakabimbwira. Imana ibaho umugisha abantu bose bansengera. Ndabizi rwose ko nta buryarya mu bikorana, ndabizi rwose ko abakora comment nta buryarya bikorana. Si kugira ngo munshyushye ngo ngende nzageraho ngo urukuta. Nta rukuta nzagonga. Nahamagawe n'Imana ishobora byose, Imana nziza, Imana ikora ibitangaza. Imana yavanye Abisirayeli mu Egiputa ikabageza i Kanani, ikabambukiriza ahumutse. Ifarashi n'uwihetse ikabiroha mu nyanja, ikeberenza amazi, igasenyagura inkike z'iyeruku ntawe uyifashije, ikabamba ijuru nk'inyegamo, ubundi karibamba nk'ihema ryo guturamo. Niyo Mana yampamagaye. Haleluya, haleluya. Niyo Mana yanshyize muri uno murimo, kandi ndobanura ndi umunyantege, ndi umuswa, ndi ntamenyekana, kugira ngo mvuge ibindi kuvuga. Ntabwo rero mfite.
haleluya. Hari umugabo waho ni nkunda kuvuga yitwa Serge Monawe, nta nubwo yizeraga Imana. We yaravugaga ngo nimba mugira mufite ubwoba bw'ibyo ndi kuvuga ko nshobora kubizira, ahubwo mukwiriye kugira ubwoba bukomeye cyane bwo kutabimenya, kuko muzaribizira kurenzaho. Niko yashatse kuvuga. Ndi kugira ngo ndi kuparafaraza mu Kinyarwanda, nimba mwebwe mufite ubwoba bw'ibyo ndi kuvuga ko nshobora kubizira, ahubwo nagira ngo mwimure ubwo bwoba bwanyu kuri jewe, ahubwo mwigirire ubwoba, kuko ibi bintu nimutabimenya muzabizira kurenzaho. Kuko ijambo ry'Imana aho we ntabwo ashyizeho ijambo ry'Imana, riravuga ngo abantu benshi barimbutse bazize kutamenya. Rero mujye munsengere rwose. Na mu gitondo nahoze nsenga, ntabwo ngiye nsaba Imana ngo insibire imva zo mu buryo bw'umubiri, nsaba Imana ngo insibire imva z'ubugingo. Hari imva Satani aba yagiye ashyira imbere y'umuntu, imva zo mu bugingo, ukarenga iyi ngiyi ukabona indi, ukarenga iyi. Ariko mujye munsengera kugira ngo nzabone iherezo ryiza. Mujye munsengera kugira ngo Imana igende imbere, igende isiba imva zo mu buryo bw'ubugingo. Iby'umubiri byo ntacyo bivuze kuri jewe, iby'umubiri ntacyo bivuze. Igihe kizagera buri muntu atahe, kandi si ikibazo. Reka rero nkuko nababwiye dukomeze n'ikiganiro. Nababwiye yuko ikiganiro nahisemo kugicamo ibice bibiri, kuko ubushize nabaye nk'umuntu wakoze ikiganiro kirekire cyarimo amakuru menshi. Nibyo, kuko nagikurikiye inshuro nyinshi, numva ko cyari kimwe amakuru menshi. Buri phrase yasohokaga ifite amakuru, cyari intense. Niyo mpamvu nabonye yuko cyari kiruhije kugikurikira. Ariko hari abantu bambwiye bati rwose twari tugikunze kugikurikira, ariko noneho muri ino minsi reka iki gitabo, kuko ari kinini cyane kandi nshaka yuko ibintu byose tubyumva, byose ariko iby'ingenzi tubyumva. Reka tugicemo ibice bibiri. Irindi tangazo ntanga nuko twatangiye gukora za audio, kuko arizo zoroha kumva ku bantu badafite YouTube. Urayimwoherereza akayumva facilement. Tuzagerageza kujya dukuramo ibitari ngombwa. Hari ibintu mwumva ari uko muri kutureba, nimba umuntu agezeho agaseka bikamurenga, yenda akarira ari guseka cyangwa se akagira gute. Hari ibintu umuntu aba yumva neza ari uko ari kureba umuntu. Hakaba n'ibintu bindi tuvuga ukumva ni ibintu bikomeye kubivuga, ukumva bitewe n'aho uri ntabwo byari bikwiriye kubikwirakwiza. Niyo mpamvu ndabwiye abantu, nujya ubona audio ikugezeho iyo ari yo yose, kuko nta audio izaza yanditseho The Book TV, nta audio izaza yanditseho izina ryanjye. Ni audio ikugezeho iyo ari yo yose rwose, atari bya bindi byo kwishushanya. Ujye ubanza uyumve neza. Numara kuyumva ibanze igufashe daboro, wumve nimba ibintu harimo ibintu bidakwiriye, hanyuma udeside cyangwa ufate icyemezo cyo kuyikwirakwiza cyangwa se kuyigumana. Hari abantu benshi bajya banyoherereza amaudio, hari abanyoherereza video ngo numve. Ngewe uburyarya bw'abanyarwanda bwo kubona video, hari igihe najyaga nzoherereza umuntu agahita ambwira ngo amen, nta ni masegonda 3 ashize nkahita mbona ko ambeshye nyine, kandi ntabyumve yuko ari kubeshya. Umuntu aba abimenye ngo abeshye. Ibi bintu byo kumva umuntu akohereje video ugatangurana uvuga ngo amena kugira ngo utaza kubyibagirwa, kuko uzi neza ko utari buzi kuyireba. Yewe ntago giye mbikora. Niyo mpamvu n'ujya unyereza video ukabona natinze kuyireba. Ntago ari uko ntashaka kuyireba, nuko mfite ibintu byinshi byo kureba, cyane ko iyo umuntu yagiye ku mugaragaro hari abantu baba bakohereza information, dore ibindi bambwiye, dore ibindi nabukoze ubushakashatsi nabonye, mbwira ibindi icyo bisobanura. Mujye mutubabarira, hanyuma igihe nikigera umuntu azajya ashaka umwanya ayumve, hanyuma agusubize. Kandi iyo ngiye ngusubije ngenda nkubwira nti rwose aha ngaha hamfashije, ese aha ngaha hasobanura iki, nuko nguko. Ntabwo mwa ngo amena, ntabwo ibyo ngibyo mbikunda. Ubwo rero mujye mutubabarira. Bibe kimwe namwe, niba wageze iyi video cyangwa audio ikugezeho, ujye ubanza uyumve neza, wumve nimba hari ibintu bidakwiriye, umva nimba hari ibintu byagushyira mu kaga kubipartager, ubyihorere kubipartager rwose. Kubyumva nabyo gutanga umwanya wo kubyumva nabyo ubukwiriye kubihererwa umugisha. Imana rebaho umugisha kubwi introduction maze gukora. Nkuko nababwiye tugiye kwinjira mu kiganiro
cy'iki gitabo nababwiye yuko tugicamo ibice bibiri kuko nasanze uno mugabo afite amayeri menshi, afite amayeri yuko igitabo cye agicamo ibice, ariko ahabanza agahisha information muri hahandi habanza hameze nka introduction kandi nyinshi cyane, akora introduction ndende. Ubu ni ubwenge yize, akora introduction ndende kandi akaba ari yashyiramo information nyinshi cyane zikomeye zanagushyira mu kaga. Noneho nyuma agahita atangira ati parti ya mbere y'igitabo. Abantu benshi bagira ubute bwo gusoma ahita avuga ati biraya yakoraga bya introduction nta nawe bihuriye n'ibyo ari buvuge cyangwa se ni ibintu bya introduction, akabireka akavuga ati reka nge mpere kuri parti ya mbere. Yara kuri parti ya mbere agasanga n'umuyaga, niko nabibonye. Yajya kuri parti ya kabiri agasanga bamakantu kamwe ibindi akakuzubaza. Ni ibyo ngibyo niko bigenda. N'ibi ngibi bya hano by'amakarte de credit, iyo baguhaye carte de credit hano baguhaga urupapuro rurerure namuze na kontra ndende, ndetse utuntu tukaba twanditse ari dutoya cyane, kandi bakubwira bati nta mwanya dufite, nimba wumva utari tayari bijyana ugende ubisome cyangwa se sinya ubundi tuguhe carte de credit cyangwa se tuguhe credit y'inzu cyangwa tugire gute cyangwa se tuguhe iki ngiki cyangwa tuguhe assurance. Utiri usoma kandi arimo amakroze azakudiscredita azagukoza hasi, ugahita usinya ukabahereza, nyuma bakazaguhamagara bati hari ibintu wasinye kandi urabona ko umaze gukora agakosa kameze gutya, bagahita bakubita hasi ibintu byose hanyuma ugatangirira zero cyangwa se baguca amande. Ibyo bintu rero ni amayeri abantu bakunda gukoresha cyane cyane ibisambo byahanga barabikora. Rero no mugabo rero nabonye ariko ari kubikora muri iki bitabo bye. Igitabo cye arabanza akacyandika, yamara kucyandika aracyandika ariko introduction akayigira ndende cyane kandi akayihamo udusutitre tudafite nimero kugira ngo n'ujye ubone nta gaciro bifite. Hanyuma akaba rero nshyira information nyinshi zimukuvura kugira ngo nibiba azabe yarababwiye ibindi nyuma yatangira ngo parti ya mbere wasoma ugasanga n'umuyaga, wasoma ugasanga n'umuyaga, ugagenda utoramo akantu kamwe rimwe na rimwe bikanagutera n'ubute bwo gukomeza. Ariko nababwiye ngo mumbabarire, ndagerageza iki kitabo tugihere kuri iyo introduction, mbabwira ibintu bikomeye nasomye muri iki gitabo. Kiraba ari igice cya mbere, hanyuma igice cya kabiri noneho nzababwira igitabo nyirangize. Imana rero bamugisha kunyihanganira. Nkuko nababwiye igitabo cyitwa gutya, ku batararebye umusogongero bushize, ni igitabo cya Yuval Noah Harari wa undi wanditse na cya gitabo kindi cyitwa masomo 21 y'ikinyejana cya 21 ibyo nabigishije ubushize. Akaba uyu mugabo ari umugabo wo mu Isirayeli wigisha amateka, umudokiteri mu mateka, waminuje mu mateka, yigisha muri universite yo muri Yerusalemu. Akaba umujyanama wa mbere ukomeye w'umugabo witwa Klaus Schwab uyobora inama y'ubukungu bw'isi. Akaba uyu mugabo Klaus Schwab ari we nyine watangije ibi bintu bya covid byose, niho byagiye bipangirwa. Yarabyivugira Klaus Schwab ko yabaye opportunity kugira ngo abashe kugera ku byo bashaka kugeraho. Uyu mugabo rero niwe mujyanama we. Ikindi uyu mugabo akaba ajya muri Nations Unies bakamukomera amashyi, ibyo avuga byose amukomera amashyi, aciye hose amukomera amashyi. Ibitabo bye bimaze kugurwa n'abantu n'amakopi 21,000,000 bimaze guhindurwa mu ndimi 67. Ni umugabo rero ufite ijambo ku isi nzima ku buryo amaze gukingiriza abaperezida benshi, cyane cyane minisitiri w'intebe wo mu gihugu avukamo. Uyu mugabo kandi akaba ari umuge, ni umuntu w'umutinganyi, niko tubivuga mu Kinyarwanda. Simbi nzi iyo mvugo ari mu mbabare, sinzi iyo mvugo ari ukubagira, ari ukubanyega, ariko ni homosexuel, ni umutinganyi, afite umugabo wundi babana, akaba yaravutse muri 76. Akaba nyine ari uko ameze, akaba hakana Imana ku mugaragaro, agahakana Bibiliya ku mugaragaro, akavuga ko bizera Imana iri mu bicu byabo, abeshya ko ari ibi bicu bya internet, ariko ni ibicu bya
bindi byanditse muri Bibiliya ngo le Dieu, donc le prince de puissance de l'air, nicyo bashaka kuzimiza avuga. Akavuga yuko iyo Mana yo mu bicu byayo, nongere mbasubiriremo, iyo Mana yo mu bicu byabo yabahaye imbaraga zo kurema no kurimbura. Avuga ko yabahaye imbaraga zo gufata miri ibitekerezo byo mu mitima twe y'abantu bakabigomorera umwami wabo. Avuga ko bafite imbaraga zo kumenya, zo kwinjira mu mubiri w'umuntu, bakinjiramo bakamenya uko atekereza, bakabashaka bashobora kumudikta uko agomba gukora. Niho yagiye avuga ati ibintu bya free will cyangwa se libre arbitre, cyangwa se ukwishyira ukizana ukitekereza ibyo ugomba gukora, nukubihanagura, kubera yuko ubutwara bafashe dukoresheje uburyo bwacu twavuze. Uyu mugabo rero iki gitabo yanditse, nongere mbisubiremo, gifite ibintu by'ibirango byinshi, ariko ikirango gikomeye kiriho ni iki ngiki, kiriho igikumwe nka kwa kundi twajya dutera igikumwe, yari identification ya kera. Icyo gikumwe kikaba kirimo, bakaba baracyongereye noneho identification de plus, bagashyiramo impuze puce electronique cyangwa se microchip irimo hano, ikaba ari microchip ikonegise ku maraso, ku gace ku maraso. Icyo bishatse kuvuga mwacyumvise, icyo gikumwe kiri ahantu henshi. Uyu mugabo rero yanditse ibintu byinshi cyane, ntabwo nongera kuvuga ibyo yanditse ku Rwanda. Ubushize narabivuze, ntabwo ari u Rwanda rwonyine yanditseho, ubwo yagiye yandika no ku bindi bihugu, ariko mu ijambo rimwe ibyo ashaka kuvuga ku Rwanda mwarabyumvise ko ari uburyo bwo kunyega ko abantu b'Abanyafurika nta bundi bwenge bafite bwo gukora business uretse kujya gusahura, bakica, bakarimbura, bakabona ibyo babonye basahuye ngo bishe barimbuye. Ariko Abashinwa par exemple bakaba bashobora kubona ibyo bintu basahuye mu mwaka wose, Abashinwa bakabibona mu munsi umwe bakoze ubucuruzi bw'amahoro. Ni uburyo bwo kunyega birabura. Mwibaze yuko aba bantu, uyu mugabo ari we wavuze bya bindi bivuga ngo ibihugu bimwe, imigabane imwe, imiryango imwe y'abantu izaba nta kikimaze, ibigomba kuzima burundu kuko ntacyo izaba imaze. Reka rero no gutinda, uyu mugabo ibintu yavuze ni ibiki. Mbere yuko twinjira mu byo yavuze, reka dusome ijambo ry'Imana. Dusome ijambo ry'Imana. Ndagenda mbasomera. Mu minsi yashize navuga ngo ntabwo nzajya mvuga igifaransa cyinshi, ariko ndajya mbasomera aho yanditse kugira ngo mutagira ngo ndi guparafraza cyangwa ni ibintu uri guhimba. Ijambo ry'Imana muri Danieli ibice 8 umurongo wa 23 haravuga ngo igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushirira, abanyabyaha bamaze kugwira gukabya, umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana azima. Igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushirira, abanyabyaha bamaze gukabya, umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana azima. Twongere dusome muri Zakariya, n'ubundi twarasomye ubushize, nagira ngo mbabwire ko ndi kugenda batungira urutoki cyane amatara kugira ngo murebe umuntu uri kuza ninde, silhouette y'umuntu uri kuza ninde, kuko hari igihe umuntu uba utaramubona neza ariko ubona silhouette, ubona ikintu kimeze nk'igicucu cy'uwo muntu. Iyo witegereje igicucu cy'uwo muntu urabona yaba ari inde, urabona yaba ari inde. Dusomye ijambo ry'Imana bavuga ngo igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushirira, abanyabyaha bamaze kukabya, umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana azima. Zakariya ibice 11 umurongo wa 17 azabona ishyano uwo mwungeri gito uta umukumbi, inkota izamukubita mu kuboko kw'iburyo, kandi ukuboko kwe kuzuma, kandi ijisho ry'iburyo rizahuma rwose. Azabona ishyano uwo mwungeri gito uta umukumbi, inkota izamukubita mu kuboko no ku jisho ry'iburyo, ukuboko kwe kuzuma, kandi n'ijisho ry'iburyo ryo rizahuma rwose. Ubushize nagiye mbasobanurira ko baciye amarenga, bica imanzi ku jisho, nyine bikomeretsa ku jisho, abandi bikomeretsa ku kuguru, kugira ngo berekane ko Loborgne jisho moya agiye kuza. Niko nsigaye mwita jisho moya, kuko nabo niko bamwise kugira ngo bace amarenga. Reka mbabwire ko na Omicron bisobanura jisho moya jisho.
buriya bavuga ati Omicron, bati wa muntu Omicron iriya variant yitwa Omicron yaje, ubundi Omicron ni ijisho mu rurimi rw'igikarudayo. ya Omicron rero nabyo bisobanura ijisho, ubwo basobanuraga ati ijisho moya yaje, kuguru moja yaje, cyangwa kuguru ntuze casualty yaje n'amayeri n'amakode bagenda bavuga. Ariko ndashaka kubabwira ngo bese bisobanura iki, iri jambo ry'Imana risobanura iki? Ese koko igihe kizagera akomereka ijisho agenda avirirana? Ese koko burya Imana uko ivuga mu ijambo ryayo ivuga mu buryo burimaje. Ese koko igihe kizagera akomereka ijisho agenda avirirana? Ese koko igihe kizagera akomereke ukuboko kw'iburyo kume rwose? Ukuboko kw'iburyo nagira ngo babwire ngo ni gusobanura imbaraga, puissance, imbaraga. Ijisho rigasobanura vision, kureba no gusobanukirwa no kumenya ibihishwe. Ijisho risobanura vision, ukuboko kw'iburyo gusobanura imbaraga. Reka rero mbarebe mbabwire ibintu bitangaje. Mu minsi yashize nagiye kuri status zanjye maze gusoma aya magambo, ndavuga nti j'ai compris, nuvuga ngo numvise. Mpamvu navuze ngo numvise ngize ihishurirwa maze gusoma n'amagambo, maze gusenga, nashe nk'ugiye kuryamaho gatoya, ariko ndatekereza numva binjemo, ndagaruka ndongera ndayasoma, mpita numva neza rwose ko bitasobanuraga ko uyu muntu azakomereka hano, cyangwa se ngo akomereke ukuboko kugagare kume abe paralize. Oya, birasobanura ukundi kuboko, birasobanura irindi jisho. Reka rero mbabwire ikintu gitangaje numvise. Nabanye ku kuboko kw'iburyo kwa Antikristo, ubundi ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Gute? Kubera yuko nagira ngo mbabwire yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika mbere nagira ngo nongere nkora agakronology, ntago ndenga amatariki 3, ubundi ngende basobanurira mwumve. Leta Zunze Ubumwe za Amerika itariki ya mbere z'ukwa gatanu mu 1776 havutse Illuminati. Itariki enye z'ukwa karindwi muri uwo mwaka n'ubundi muri 1776 hashinzwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu mwaka w'1787 habaho constitution ya Etats-Unis, bavuga ko ariyo constitution yubatswe neza, yanditse neza, itagira ikintu na kimwe kigomba guhindurwamo, kandi c'est la constitution la plus ancienne du monde. Donc imaze imyaka irenga 250 irenga. Kuyubaka neza nta kundi nuko ari abangaba ba Illuminati bagiye kubafasha kuyubaka, none kugira ngo berekane urugero abandi bantu bagiye gukurikiza, kandi batajya babikurikiza bazajya batumuka ukuboko kwabo. Nagira ngo babwire ngo ikerekana yuko Etats-Unis yashinzwe n'aba Illuminati kugira ngo bazayikoreshe. Na Pastor Musisa akunda kubivuga inshuro nyinshi cyane, nubwo atakunda kubisobanura cyane, ariko ayerekana rwose ko ahantu ubundi abantu benshi ku isi bazi ko bavuga ngo les États-Unis se fait passer pour la police du monde, ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigize polisi w'isi. Ariko ntabwo arizo zigize polisi w'isi, zagizwe na Illuminati polisi w'isi. Mbere yuko twinjira mu marumwari yabo ngo murebe ibintu bitangaje biri nko mu idolari ryabo, uretse ko numva biza kuba birebera hari, ariko urebye mu idolari ryabo harimo ijambo ry'ikilatini d'abord ryitwa ngo annuit coptis. Annuit coptis bavuga ngo announcing conception, no kuvuga ngo ni nko kuvuka, ngo twe habayeho kuvuka, tumenyesheje kuvuka cyangwa se gusama cyangwa se gusamwa k'umwana. Hagakurikiraho piramide ifite layers cyangwa se imirongo y'amatafari 13. Iyo mirongo y'amatafari 13 igereranywa na ya miryango ya Satani 13, kandi rero nikagereranywa na koloni 13 zabanjije bari bafite z'Ubwongereza, kuko mbere yuko Etats-Unis yari koloni 13 zirundiye hamwe z'Ubwongereza bwakolonizaga. Barakomeza
bakavuga ngo ari amatafari 72 niyo yubatse iriya piramide iri muri ntuze muri ya dolari ry'Amerika. Iriya piramide iri muri dolari ry'Amerika igizwe n'amatafari 72 kandi amatafari 72 agereranwa na 72 puissance du nom de Didier de Kabbaliste. Nukuvuga ngo ni puissance n'ubushobozi 72. ntago ndi bubwinjiremo kereka hafashe ikindi gihe, kuko aba bakabaliste nibo bagiye batanga na bira bintu by'abamarayika. Hari abantu basenga, hari amantuze, hari amatorero basenga abamarayika, ashobora no kwita bivuga ku mugaragaro, ariko bakaba bafite ukuntu babyerekana, amabara adasanzwe aza mu rusengero, ngo uyu munsi ngo muzaze mwambaye umweru mwese bafite ikintu bisobanura. Hari amatorero, hari amadini yashinzwe basenga abamarayika, bazi yuko mu bamarayika harimo puissance, abamarayika bagira icyo bita intuze message baha abantu. Rero abo bamarayika 72 nibo bagereranywa nanone n'imbaraga 72 z'izina ry'Imana y'aba bakabaliste. Izo imbaraga 72 zikagereranywa n'aya matafari 72 yubatse ya piramide. Nago nayizanye, nagomba kubereka idolari rwose, kandi muze kujya kurira ku idolari murabibona. Hariho ya piramide nyine y'abayilluminati, hakaba n'ijisho ritanga imirasire, ijisho bita ko ari rya Lucifer uzana umucyo. Bamwita le grand architecte de l'univers, umwubatsi mukuru w'isi, niwo bita ko ari we waremye isi. Harimo impuze, harimo inyuguti z'ikiromani ariko zikoze imibare. Izo nyuguti z'ikiromani ni M D C C L X X V I. Izo nyuguti z'ikiromani ni inyuguti zikoze imibare, ariko nazo zitanga 1776, kugira ngo mwerekane ukuntu Illuminati yashyize imbaraga cyane kuri iki gihugu cya Etazini. Ukuntu muraza kubibona, muri kugenda mubyumva ukuntu yagiye ishyiraho amakashe yayo, embleme yayo. Twebwe iyo dusinya, ushaka kwerekana ko document we wayisinya ari yawe, ushyiraho sinya imwe, ariko ntago bashyizemo ikintu kimwe. Ibintu byose bashyizeho ni ibintu byose biranga monde yabo occulte, mugende mubyumva. Bandikaho ngo novus ordo scrollum, ngo nouvelle ordre du siècle. Ibi nibyo tusohoyemo byitwa nouvelle ordre mondiale, babyandikaho kuri ntuze. Mwongere mwibaze icyo kintu, mwongere mukibaze impamvu bandika ibintu byabo mu kilatini mu gihugu kivuga icyongereza. Harimo ubwami bubiri bucomekanye mu gihugu kivuga icyongereza, harimo ubwami bw'abaroma nabwo buri mwaho ngaho. Dukomeze. Barandika barakomeza bashyiraho berekana inyenyeri, bashyiramo inyenyeri enye, inyenyeri 13 nanone ziranga ya miryango 13, bashyiraho imyambi nanone 13, bashyiraho akantu kameze nk'umuzete gafite ibibabi 13, barakomeza bashyiraho ikinyoni cyenda kuguruka kiri kure kuri ntuze cyerekana puissance. Barakomeza ntago ibintu byo biri ku idolari twabirangiza. Ibintu byinshi cyane, kereka twifatiye icyigisho cyabyo. Muri Etazini rero abantu benshi ntago babizi, ntago iyo bavuze ngo in God we trust, ngo twizera Imana, ntago ari iriya Mana yo mu ijuru dusenga, ahubwo nyuma baje no kubihindura, bashyira kwirira ifaranga rimwe tugiye kuzajya dukwirakwiza, aho kugira ngo bavuga ngo in God we trust, bavuga in tech we trust. Ariko byombi uko ari bibiri birepresenta Satani, kuko iyo technology niyo bari gukoresha bakwirakwiza ibi bintu byose. Niyo mpamvu uriya mugabo akunda kuvuga cloud, agira ngo tubeshye ko ari technology ya internet, ariko ni Satani. In God we trust, iyo God bavuga ntabwo ari Imana yo mu ijuru, ni Satani. Ikikwereka ko atari Imana yo mu ijuru nuko muri Etazini bagira Kristo wabo. Buriya muri ntuze muri Capitole hejuru bagiye bashushanywa, bahamagaye umwitariye, umuntu uze umwitariye, umwartiste umwitariye ashushanya
ntuze George Washington ko ari we Kristo wabo ari kujyanwa mu ijuru, ngo yajyanwe mu ijuru adapfuye. Hasi baramanuka bashyiramo imva irimo ubusa, nk'uko imva ya Yesu irimo ubusa, Israeli nabo bakoze imva ya ntuze ya George Washington irimo ubusa, ku buryo iyo bakoze amafoto, iyo bari kwifotoza mbere y'uko batangira, abaperezida bamaze gutsinda, yamaze kwifotoza agomba kwifotoza arangamiye hejuru cyane areba George Washington. Ngo hari n'umugabo, Imana imbabarire rwose, yewe hari igendeye ibintu bikanyobera, hari umugabo w'umuntu uze w'umuhinde, abantu benshi bakunze kujya bamukurikira, yagiye abwira abantu ngo yagiye mu ijuru, ngo abona ngo Abraham Lincoln ngo yicaye mu ijuru, ngo niwe muntu, ngo nawe ngo abayicaye mu ijuru, ngo akora inama n'Imana, ngo badeside ngo umuntu uzaba perezida ngo muri Etazi, ngo Abraham Lincoln ngo uwo ngo navuga ibyo ngibyo, n'abariya bakavuga ngo nawe ngo George Washington nawe ngo yicaye mu ijuru, ngo niwe basabira, ngo niwe Kristo wabo. Mu by'ukuri abantu babeshye yuko Etazini yubakiye ku Mana yo mu ijuru, abantu batekereza ko Etazini yubakiye ku Mwana yo mu ijuru, murovize nyine ku intuze zanyu. Ikintu cyerekana ko ari ukuboko ni ikihe? Ikintu cyerekana ko ari ukuboko kwa Etazini, kwa ntuze kwa Illuminati. Iyo urebye intuze bije yabo, narinzi yuko ntari buze gutinda, ariko iri jambo ritumye njya mu bintu byinshi cyane. Ikintu cyerekana ko ari ukuboko kwa Illuminati, iyo urebye bije yabo ya gisirikare, bije yabo ya gisirikare ni bije nini cyane, ingana na miliyari, ntabwo ari miliyoni, miliyari 632 z'amadolari. Ni ivari aho ngaho hejuru yaho cyangwa munsi yaho gatoya, miliyari 632 z'amadolari. Ikaba ari bije nini kuruta bije z'ibihugu ngiye kuvuga biteranye, bije z'igisirikare z'ibihugu ngiye kuvuga biteranye, kandi ibihugu bikomeye, ibihugu birimo Ubushinwa, Uburusiya, Ubufaransa, Allemagne, Ubwongereza, Ubuyapani, Brazil na Korea du Sud. Ibyo bihugu byose biteranyije bije y'aba gisirikare, nubwo Uburusiya burusha Etazini ibikoresho bya gisirikare, ariko ibyo bihugu biteranyije bije y'aba gisirikare, bihugu biteranyije bije y'aba gisirikare iri munsi cyane ya bije y'igihugu kimwe cyitwa cya Etazini. Nagira ngo mbibutse ku bijyanye n'idolari, ko idolari rya ririya dolari itari muri abanyamerika, ni idolari rifrapana rikorerwa ahandi hantu, rikaza bakajya baritangaho amadolari nako 20% y'amafaranga ari muri circulation. Ntago ubwabo ririya dolari ryabyo, nabyo mugomba kumenya. Ikindi cya kabiri, mugomba kumenya ko muri Etazini ariho hambere hari imfungwa nyinshi, nta fungwa za politike zibamo, ahubwo ari imfungwa z'uburyo bwose, ku buryo babigize business. Hari n'abantu bemereye kujya bashinga ntuze prison ziri privé kugira ngo bafungemo abantu, kandi abo bafunga n'abantu ntago nirwa mbisubiramo. Iki gihugu cyakoze intervention mu bihugu byinshi cyane. Mu Bushinwa cyagezeyo, guhera muri 45 singenda mvuga amatariki, ariko ndagira ngo mbereka aho bagiye bakora intambara guhera muri 45 kugeza ubu ngubu. Mu Bushinwa, muri Syria, muri Korea, burongera busura mu Bushinwa, bijya muri Iran, bijya muri Guatemala, bijya muri Tibet, buragenda bujya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mbereho gatoya, bujya muri Repubulika Dominicane, bujya muri Vietnam, Etazini ijya muri Brazil, ijya muri Repubulika Democratique du Congo, Repubulika du Congo, Kongo yindi itari Kongo Brazzaville, ijya muri Guatemala inshuro ebyiri, ijya muri Laos, isubira muri Repubulika Dominicane, ijya muri Angola, ijya muri Chili, ijya muri Turiki, ijya muri Pologne, ijya muri Salva. Aho hose ni intambara. Nicaragua, Camboge, Liban, Colorado, iragenda igera muri Libya, igenda bwa mbere, ijya muri Libya, ijya muri Iran, ijya muri Somalia, ijya muri Bosnia, ijya muri Iraq, nanone ijya muri Sudan, ijya muri Afghanistan, ijya muri Yugoslavia, ijya muri Venezuela, ijya muri Syria. Ntago nakwirirwa ndondora ibihugu Etazini ikoramo intambara. Ninde wayitumye gukoramo intambara hari ahantu? Hari naho ijya yakereye ntuze pretext kugira ngo ijyeyo. Ntago nbyinjiramo. Muri makeya rero, ukuboko kuzakubitwa kukuma kwa Antikristo ni Etazini
n'ibihugu byose bishamikiyeho bijya bishyigikira mu ntambara. Ijisho ni irihe? Bari abantu bo muri ntuze muri Empire Rome iri kuronesa benshi bavuga yuko bizera imana yitwa Zeus cyangwa se Zeus ni mu ntuze mu bagereki, mu Baromani ni Jupiter. Zeus ni mu bagereki, mu Baromani ni Jupiter, ariko ni imana bita ngo le dieu des cieux, ni imana y'amajuru. Iyo mana y'amajuru bavuga ni Satani. Iyo mana y'amajuru rero bayirepresenta na ntuze na kagoma, kira gisiga cyitwa kagoma cyitwa aigle mu gifaransa. Mwagiye mwumva abapasiteri b'abakabaliste Clarisse yageze kubivugaho, bakunda kuvuga ngo je vais te porter sur les ailes de l'aigle, ngo tu vas voir les choses claires, ibintu byinshi cyane, ngo ngiye kuheka ku mababa y'ikizu, ngo urareba ibintu neza. Ijisho rirepresentwa na aigle, kandi aigle niyo representa umwami w'abaromani, imana y'abaromani ikomeye cyane, ariyo y'amana bariya uyu mugabo w'umufaransa wongeye gutorwa ejo bundi avuga ko ari imubwira ibintu, ariyo mana ibwira ibintu, bari abapapa ni kuba bivugira, ariyo mana bari bose bo biburayo muri Empire Rome iri kugenda ironesa, bavuga ko bizera imana yitwa Jupiter nibabwira, kandi iyo mana yitwa Jupiter irepresenta na aigle, kandi aigle isobanura vision hejuru, ukarebera hejuru ukabasha kubona pruwa. Aigle irebera hejuru ikabasha kubona ikinigo ishaka guhiga gitoya cyane muri kilometero yanuze ya hoteli, ikagenda ikagifata. Noneho iyo vision rero Bibiliya iravuze ngo azabonekana umwungeri muto utintama. Gutintama ntabwo bisobanura kwirukanka. Iyo usomye muri ntuze muri MacArthur commentaire de MacArthur, abanafite iyo biriya bazarebe, bisobanura ntabwo ari ukwirukanka, ni ukuzitanga mu maboko y'abagome cyangwa kuzigabiza abagome bakazica nabi. Azabona shyano uwo mwungeri muto gito utintama, ijisho ukuboko kwe kw'iburyo n'ijisho ry'iburyo bizakubitwa, kandi ukuboko kuzuma n'ijisho rizuma, ukuboko kuzuma n'ijisho rizahuma rwose. Gusobanura uyu murongo biratangaje, bifasha umwanya munini, ariko nagira ngo mbabwire ngo ntabwo ijisho rizakomereka ari iringiri rya Antikristo, ibi ntacyo bivuze. Ijisho ukuboko kuzakomereka ari ukunguku cyangwa ngo kume kwe paralize, ariko ukuboko kuzaba paralize ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abayishamikiyeho bose, kuko nibo bari gukorera Antikristo, ijisho rizahuma ni Empire Rome. Kera nimbona umwanya nzabasobanurira abantu bakomeye bazinjira muri iyi ntambara ya nyuma, harimo n'uzabuyoboye Empire Rome, ubwo birasaba kuzabasha kumureba tukamumenya. Reka rero two gutinda, turebe rero Homodeus mu gitabo cye cyitwa Homodeus mu gitabo cya Yuval Noah Harari, ibintu yagiye avuga. Ntabwo nanone sindi butinde, nabwiye ko ari igice cya mbere, kandi ni igice kiri kondanse, muri buze gutangara ningenda basomera ibintu yagiye yandika, ibintu yahishe muri kiriya gice cya mbere cya introduction, ku buryo abantu baca bati ni introduction, reka ibingibi two gubitindaho, reka tujye kuri parti ya mbere ibyo ashaka kuvuga. Icya mbere yaravuze ngo umuntu w'igihe cya kera, nkuko nongera nabivuze, umuntu w'igihe cya kera yarahugiye mu bintu gukemura ikibazo cy'inzara, ikibazo cy'intambara n'ikibazo cy'ibyorezo. Umuntu w'ubu ngubu ibyo kibazo cy'inzara, uretse muri bya bihugu bavuga ko abantu bazaba ari nitire, na za community abantu bavuga ko bazaba ari nitire, na ya kontinent abantu bazaba ari nitire, no honyine asigaye cya kibazo cy'inzara n'ibyorezo n'ibiki. Icyo kibazo cy'inzara mu zindi kontinent bemera ko zitazaba ari nitire cyarakemutse, ikibazo cya epidemi cyarakemutse, ikibazo cy'intambara cyarakemutse. Bavuga yuko burango zira ntuze za guerre za arme nucléaire zatumye abantu bagira ubwoba bwo kwinjiranamo ku buryo baterana izo arme, kuko bose bazigwamo. Aravuga ati cyarakemutse, ati none umuntu ubu ngubu arabyuka mu gitondo akibaza icyo agiye gukora bikamuyobera, abantu babaye obese, baricwa n'ibiryo, nk'ako kunirabwe ngo la fourchette tue plus que la faim. Abantu baricwa n'ibiryo kubera yuko nta kintu bafite, ntibagihangayikishijwe n'ibiryo, ntibagihangayikishijwe n'intambara, ntibagihangayikishijwe n'indwara z'ibyorezo. Akavuga ngo mu gifaransa yaravuze ngo la réussite nourrit l'ambition.
et nos réalisations récentes poussent l'humanité à se donner des objectifs encore plus audacieux. Ni ukuvuga ngo intsinzi iyo utsinze bituma wifuza ibikomeye, bituma ugira akanyabugabo ko kwifuza ibikomeye. Iyo wesheje imihigo noneho ubutaha ntagongera guhiga ibyo wahize ubushize, wongeraho gatoya uzamura urukiramende. Aravuga ati ibyo twagezeho mu bihe bishize muri kinyejana cya 20 bitumye umuntu noneho yongera noneho kwifuza ibikomeye kurenzaho objectif. Noneho ntago zikiri bya bindi byo kurwanya intambara n'inzara n'ubukene, ahubwo turi gushaka ukudapfa, immortalité, le bonheur ni umunezero, et la divinité no kuba imana. Turashaka kuba imana, turashaka kudapfa, turashaka kunezerwa. Turacyakomeje. Uyu mugabo yanditse ibintu bikomeye cyane. Aravuga ngo Google ubundi twari tuzi yuko Google ari ibintu bya internet, bya ordinateur, bya IT, ibintu nk'ibyo. Ariko yaravuze ngo Google buriya ifite miliyari z'amadolari ebyiri ishyira muri innovation, mu guhimba udushya, muri recherche et développement. Ariko noneho muri izo miliyari ebyiri 36% ibishyira ku ma projet ashaka gukuraho urupfu ruveho burundu. Donc wipresence muri Google ukerekana kuri umuhanga, ukerekana proposal ya projet nziza, ukabwira uti giye mfite gahunda yo kuba nakuraho urupfu. Aya mafaranga bayaguhaho na amafaranga menshi. 36% rya miliyari ebyiri ni miliyoni 700. Aya miliyoni iyo bijo bihari iri pending itegereje umuntu uzana projet ivuga ngo nshobora gukuraho urupfu, nshobora kwigizaho urupfu igihe runaka. Umuntu ntago akwiriye gupfira imyaka 120, reka nshobora kuyijyana nkageza mu myaka 200. Baraguha amafaranga. Ese ibyo birashoboka? Birashoboka. Baravuga ko bishoboka. Baravuga ko kugeza ubu ngubu bayimaze kugera kuri target yuko hari umuntu ushobora gupfa amaze imyaka 500. Umugabo witwa Thiel Peter cyangwa se Peter Thiel uyobora washinze PayPal, akaba ari uyobora, yavuze ko ateganya we objectif ye ni ukubaho iteka. Ntabwo ashaka kuzapfa, arashaka kubaho iteka. Aravuga ati kugira ngo ubundi urupfu umuntu arujera uburyo butatu. Aravuga ushobora kurwemera ko rubaho, cyangwa ukaruhakana, cyangwa ukarwanga burundu ukavuga ati nta rubaho. Ngewe nahisemo kurwanga, ndavuga nti sinshaka ko rubaho. Uhisemo kurwemera avuga ati ndarwemeye ariko nzapfa nka nyuma runaka. Ariko we yaravuze ati no, ngewe ndateganya kuzabaho iteka. N'urugero yari gutanga ahangaha rw'uyu mugabo. Akavuga rero ngo abantu nk'abo muri bantu bavuga, hari abantu twagiye tuganira bati ubu ngubu niba dutera izi nkingo dushobora kubaho iteka, dushobora kuramba igihe kirekire. Yabakuriye inzira ku murima. Arababwira ati abantu kandi arangije kubivuga, aravuga ngo ndaza kubivuga ibyo yavuze. Aravuga ngo abantu nk'aba muri PayPal, bo muri Google, bo muri Facebook, bo muri Microsoft, bo kipe, hari umwana wacu yabanga abakipe baje avuga ngo abatipe. Umwana wacu utazi kuvuga abatipe akavuga abakipe, ngo dore abakipe baje. Abatipe bo muri ntuze muri za finance, muri Wall Street. Handi hari ntuze za finance, abantu birirwa bari muri buruse, ashobora mu gitondo kubyuka mu gitondo nimugoroba bagatahana miliyari cyangwa se miliyoni 500 kubera akantu gato yakoze. Abo ngabo ngo nibo bashobora kubaho badapfa, nibo bashobora kwigurira iyo luxe yo kubaho badapfa. Niko yavuze. Akavuga ngo la messe est dite. La messe est dite bisobanura gute? Babivugaga kera mu Kilatini. Kera bajyaga basoma misa mu Kilatini, noneho ikilatini kugira ngo abantu baturage bamenye ko imisa yarangiye, bakumva baravuze ngo ate misa est, ni mutahe misa irarangiye. Abakatolike rwose nabo badukoreye udushya twishi cyane. Ni ukuvuga ngo gusomera abantu misa batumva ibyo uri kuvuga, bakaza kumva akantu kanyuma uvuze ngo ate misa est.
ni ukuvuga ngo rero nawe yaravuze ngo la messe dite Artemisa est, ni mu gifaransa ni la messe dite. Nuvuga ngo muri makeya abantu dutekereza yuko birashoboka baradutera inshinge ni ibintu bari kutumira watatwebwe abo hasi, abantu badapfa, abantu bazaba badapfa cyangwa bashobora kurama igihe kirekire, ntago ari abantu nkatwe banyarucari, ni abangabo muri Microsoft, ni abangabo muri Facebook, kandi nabo ntibazabibaha gutya irivo acheter ça, bazagura ibyo bintu kandi ça va coûter très cher. Ashobora no kubyigurira we ntabigurira umugore bashakanye, ashobora kubyigurira ubwe ntabigurira abana yabyaye. Ni ikintu gitangaje cyane two kwitindamo. We akababwira ati ahubwo turakeka yuko dukomeje ubushakashatsi ngo icyo gihe ubu ngubu ntabwo twavanga abantu kugeza ubu ngubu ntabwo turagera ku rwego umuntu ashobora kubaho iteka ryose, ariko turakeka yuko nidukomeza ubushakashatsi tuzagera muri 2050 twamaze kubona uburyo bwo kubaho iteka ryose. Ati hagati aho ngaho ufite amafaranga ashobora gupasa kuri clinique bakaruviza umubiri we, bagahindura ibintu byinshi, bakamuregenera amaserire akongera kuba mushyashya. Ati anatanda ko noneho ubushakashatsi bugera ku bwacu bugera ku ntego. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri bari kubeshya abantu, ntabwo barabigeraho, ariko wumve ko muri iki gice cya mbere yavugishije ukuri kose. Niyo mpamvu nabanje kugicamo kugira ngo abantu bose mu byumve mbere yuko babamiruwata bakababwira ibintu bidasanzwe. Biriya bintu yabishyize mu gice cya mbere cya introduction abantu benshi badakunda gusoma, niho yashyizemo ukuri kose. Niyo mpamvu nagihaye umwanya wacyo kugira ngo mumashe kumva ibintu yavuze. Arakomeza ngo ubu ibi bintu byaratangiye, mushobora kwa muhura n'abantu ibi bintu byo kuba bazatinda gupfa, bazarama igihe kirekire. Ati yo twatangiye kubivuga gutya biba byaramaze gutangira muri rwihishwa. Ati ushobora kuhura n'abantu za Wall Street ni hari muri Etats-Unis, ahantu hari ntuze monde de finance nyine muri Etats-Unis, muhura muri abo bantu, ariko ari abantu wenda badapfa cyangwa batazapfa, cyangwa se ari abantu bazarama igihe kirekire. Atariko mu by'ukuri ni gitangaje, cyo ngicyo ni ikintu gitangaje yavuze. Ati mu by'ukuri ntabwo ari immortel, ntabwo ari uko badapfa, ahubwo ni amortel na immortel biratandukanye. Ubundi bisobanura sang, ni prefix yo mu kigereki ivuga sang. Iyo umwana bavuze ngo ni averbare mu gifaransa baba bashatse kuvuga ko uwo mwana atavuga. Verbal, nta verbe, donc il ne parle pas. Donc hano babango ni nta mu by'ukuri nubwo tubeshya abantu ko ari immortel, ntabwo ari uko ari immortel, ntabwo ari uko badapfa, ahubwo muri bo na mortel, no kuvuga ngo wo nta rupfu bagendana muri bo. Dukunda kuvuga ngo urupfu ngurarusiga ngo kandi mugendana, ngurarusiga ngo mugendana. Nibyo koko umuntu abagendana urupfu muri we, kizakwica kiba kiri muri bimwe imbere, indwara se iki niki, ushobora no kwicwa na accident, ariko we aravuga ngo urupfu ntago baba rufite mu mubiri wabo, ariko baba bashobora gupfa. Ni amortel ariko si immortel. Yatanze urugero avuga ngo ahuye na accident, imodoka ikamwica yapfa. Agiye mu ntambara, akinjira mu ntambara bakamurasa, bombi kamukubitaho yapfa. Ni ukuvuga ngo ubwo buryo ahora hangayitse. Iyo aba bantu bameze gutya cyangwa se bazameze gutya, bazajya bahora bahangayitse, bari ahantu bibumbaritse, badahura n'intuze, badahura n'ikintu cyabica, badahura n'ikintu cyabasitaza, badahura na bombe yabikubitaho, abantu batashobora kugera intambara n'ibintu donc ibintu bimeze gutya. Suko badapfa, bashobora gupfa, sibyo? Suko badapfa bashobora gupfa, ahubwo nuko urupfu bavuga ko bazaruvana mu mibiri yabo. Nagira ngo mbibutse ko Tesla nawe ari gukora recherche ku amamodoka ngo azajya yitwara, ariko akaya option ebyiri, option yitwa egoiste na option yitwa altruiste. Egoiste no kuvuga ngo imodoka yawe niba ihuye n'umuntu mu nzira wayobye, ikaba nta yindi shwa igomba, donc umuntu uri abantu yikubise mu abantu bakikubita mu muhanda itabiteganyije, nta yindi shwa. Iyo waguze option ya egoiste irabica bo, ikabica igakomeza, wowe ikagukiza.
iyo waguze option ya altruiste ishobora guhagarara, ishobora kuyobika ikubita ahandi hantu wowe ugapfa, ariko igakiza aba bantu. Donc ni uburyo bwo kubereka yuko dufite option zose zizatuma mubasha kwirinda nimba muhisemo kudapfa, ariko nibisobanura ko ari immortel, bashobora gupfa bahuye n'intambara. Kandi aranabivuga ko kandi akabivuga ngo niba mumara gupfa. Nicyo kintu cyantangaje nuko uyu mugabo yemera ko affaire ibaho. Umaze gupfa, waba wishwe n'intambara, waba wishwe na accident, personne ne va te retirer de l'enfer. Nta muntu uzongera ngo gukure muri affaire akuvane kuzimu. Handi twebwe twirwa tuvuga ko habaho, handi twebwe twirwa tuvuga ko baho, bo bakabeshya abantu ko hatabaho. Warabyivuye muri iki gitabo ati numara gupfa uzize accident cyangwa se uzize intambara, nubwo bwose twari twarakubweshye ko udapfa, numara gupfa personne ne va te retirer de l'enfer. Nta muntu uzagukura muri affaire. Dukomeze. Ari brag nibutse kera naramaze kubona visa zo kuza ndi kwa Afrika kuza muri Canada. Nabwiye ko nabyapuritse ndi mu Rwanda, nkunuza processus ndi mu Rwanda, kigiye nakoraga muri Action Romande, nkajya mbyujuza. Murabona ko nkunda kuvuga cyane, nkavuga ibintu byanjye byose, ko kigiye ibintu byose nabyujuzaga bucece, nta muntu wamenyaga ibyo ndimo. Nkafata urugendo nkajyana Nairobi, nkagenda ngakora ibintu byanjye, nkagaruka biza kurangira. Ariko icyo gihe nari ndi kubikora, baduhaye moto ndazanga. Barambwira bati ugomba gufata moto ku ngufu, nta moto yanyu nzafata nimushaka munyirukana. Sinshaka moto mu mutima wanjye, sinshaka moto izajya kunyicira ntaragira muri Canada. Sinshaka moto izajya kunyicira ntaragira muri Canada. Umushoferi wantwaraga mbabarire, umushoferi wantwaraga yarambwira ati Bosco, ati rwose uri inshuti yanjye, tujye kuri terungura brochette, tiyo tugeze ahantu uri amaturangurira, atirika nguhe vora utware nawe wige gutwara imodoka, ariko ntago nzajya mbivuga ko watwayeho. Ndavuga nti no jyana imodoka yawe, gye ntwara ngeze ku kazi ane morso. Noneho cyagugeze kuri tere ane morso, bari banshaki umushoferi w'umuhanga cyane, kuko nakoraga tere nyinshi cyane, niyo wantwaraga. Ariko kambwira ati mwako bite byawe, nkanga kumubwira ikibazo mfite, ariko nk'abandi no mutima nk'abandi ntikorera accident nkipfira ntaragira muri Canada. Abara nabo baza babaho muri iyo ntuze, muri iyo stress ivuga ngo ntipfira n'amafaranga natanze kugira ngo no gupfa, nipfira n'amafaranga natanze, ku buryo yakwemera akica abantu bose akabamara kugira ngo bagumye kubaho. Reka dukomeze. Bibiliya iravuga ngo rero haleluya haleluya, nkunda Bibiliya cyane. Muri ino minsi nibwo nabonye ko Bibiliya c'est le livre le plus actuel et le plus ancien qui a jamais existé. Nuvuga ngo ni igitabo kiri ajuru, kivuga ibigezweho, kikaba cyaravuzwe n'ibya kera cyabayeho. Nta mwana w'umuntu wagira ubwenge, niyo byaba ari igitabo babandi bandika imitomo iryoshye cyane, niyo yaba ari igitabo cy'indirimbo za Salomo, nta mwana w'umuntu wagira ubwenge bwo kwandika igitabo cy'indirimbo za Salomo. Nongere mbisubiremo, nta mwana w'umuntu wagira ubwenge bwo kwandika igitabo kimwe cyo muri Bibiliya. Hari n'umuhanga wabyanditse wavuze witwa Ntuze Blaise Pascal, aravuga ngo kugira ngo uvuge ko Bibiliya yabaranditswe n'abantu, ni nkuko wajugunya intuze inyuguti, wafata inyuguti za dictionnaire, zikoza dictionnaire zose, atari kuvuga ngo na alphabet, zira nyuguti zose ukazivanga neza ukajugunya mu kirere, zikamanuka zikora icyo bita analyse combinatoire, zikombina neza ya magambo ziyandika nkuko yari yanditse. Ni bidashoboka, probability ntabwo ibaho yo kugira ngo ibyo bintu bishoboka. Uwo ni Blaise Pascal, kandi yari umuhanga cyane, niwe wakoze calculatrice, yari umuhanga cyane. Yaravuze ngo iki rero Bibiliya ivuga ngo iki mu byahishuwe ibice 6 umurongo wa 15, haravuga ngo abami bo mwisi n'abatware bakomeye, n'abatware y'ingabo, n'abatunzi, n'abubasha, n'abimbata zose, n'amudendezo bose bihisha mu buvumo no mu bitare byo mu misozi. Bihisha mu buvumo no mu bitare byo mu misozi kugira ngo kubera bari bafite ubwoba bw'ibintu biri kuba, kubera intuze ibyahishe uko bisobanura byerekana ko kazaba ari akaga gakomeye, ku buryo babantu b'abanyabutware, babami bo mwisi, babantu bakomeye, bantu bafite inyenyeri, abari bafite ububasha, n'aba bari bafite amafaranga baguze imibiri yo kudapfa, bazihisha
ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ibyo bababwira by'uko badapfa ntibishoboka. Imana nihaguruka kurwana nabo ntabwo bazabona aho bayihishira, nubwo bazaba baraguze imibiri yo kudapfa, nubwo baradepasha amafaranga yose, ntibazabona aho bayihishira. Twongere dusome noneho ibyahishuwe. Ibice 19 umurongo wa 17 n'uwa 18 aravuga ngo mbona marayika ahagaze mu izuba arangurura ijwi abwira ibisiga byose bigurukira mu kirere ati nimuze muteranire kurya ibyo kurya byinshi Imana ibagaburiye. Murya intumbi z'abami, iz'abatware b'ingabo, n'iz'ubushobozi, n'iz'amafarashi, n'iz'abahekwa nayo, n'iz'abantu bose, n'iz'umudendezo, n'iz'abimbata, n'iz'aboroheje, n'iz'abakomeye. Icyo gihe yabivugaga Yesu agiye kuza kurwana intambara. Aravuga ati kubera donc uko azi intambara igiye kugenda, arabanza aravuga ati nimubanze muterane tubagaburira ibiryo. Marayika w'Imana ahagarara mu zuba arahamagara inyoni n'ibisiga byo mu kirere ati muze muterane murya ibiryo Imana igiye kubagaburira. Mugiye kurya intumbi z'abami n'ibiki byose, n'abatware b'ingabo, n'abakomeye, n'aboroheje, n'abakire, n'abakene, mugiye kurya intumbi nyinshi cyane, nimuze muterane ibyo murye ibiryo Imana igiye kubagaburira. Iyo mvuze amagambo ameze gutyo mwumva ko ari amagambo akomeye, ariko nibwo butumwa nahawe. Hari umugabo nkunda nabwe ko nkunda abanyamurenge cyane. Hari umugabo watwigisha wari pastor ku Gikongo witwa Samuel Sengiyumva. Naramukundaga cyane. Rimwe yigeze kuza mu rusengero ari nijoro asanga hari undi mugabo umusore witwa Samuel uri kwigisha. Arigisha twari turi kureba, twari uwo munsi bari barasha abantu bigeze kurasira ku biti iwacu ku Gikongo barashe 11. Hari n'ahandi bagiye barasira abantu ku mastade kugira ngo abantu bari barakatirwa gupfa. Samuel aravuga ati ibi bintu ati ni ntangiriro yo kuramukwa, ati byari ibintu bikomeye abantu bari babonye bwa mbere, abantu bahanuraga n'ibinyoma bakavuga ati akaga kagiye gukurikiraho ibi bintu. Samuel aramureba aravuga ati wahereye mu itangiriro ugera muri Apocalypse utarabona ijambo ubwira abantu kuravuga ngo uzapfa gusa. Je sinzapfa, navuye iwacu ngurengeje kubwiriza ubutumwa, ntabwo naje kuguhana ibintu uri kuvuga, kandi sinzabona umugabo kubitira urushye hano kuri altare. Ibintu uri kuvuga uvuga ngo tuzapfa ubivanye. Wahereye mu itangiriro ugera muri Apocalypse uri kuvuga ngo uzapfa gusa. Je sinzapfa. Amukoze isoni imbere y'abantu. Ubu ngubu Samuel aranyumvise ndi kuvuga ibi bintu. Yaravuga ati wahereye mu itangiriro ugera muri Apocalypse kuvuga ngo kuri kuvuga ngo abantu bazapfa gusa, ngo bazaba imirambo, ngo inyoni zizabarya gusa, wabuze ijambo bwira abantu rikometse ryururutse imitima, uri kuvugira ngo tuzapfa gusa. Je sinzapfa. Ni ibintu bikomeye cyane. Hano umuntu wanyandikira avuga ati wabuze ibindi bintu bwira abantu ku buryo ubabwiye ibyo bintu bikomeye byo kuvuga ngo abantu bazapfa. Twasabye kuba igikoresho cy'Imana, ibyo yatunyujemo ni ibyo ngibyo, ibisigaye ni urubanza rw'Imana n'abantu bayo, nta kindi twarenzaho. Imana rero mujye mumbabarira mu byo mwumva mvuga. Mbere yuko rero ibyo bintu bya immortalite, nyuma yuko ibyo bintu bya immortalite babishatse bakavuga bazabibona, ariko akababwira ati nyamara muzapfa nubwo tubabeshya ko muri mortere, ariko burya ntago muri mortere ahubwo muri mortere mushobora gupfa, urupfu rushobora guturuka hanze yanyuruka bica. Yaravuze ati noneho tuzashakisha na bonheur niki ni umunezero. Aravuga ati ibihugu bikennye twebwe tuvuga ko bikiri mu nzira y'amajyambere, abantu bicwa n'inzara, bamwe barya rimwe ku munsi, abandi babura icyo barya, abandi bicwa n'indwara, abandi bicwa n'ibyorezo n'ibiki byose. Ati abantu biyahura ni bake cyane, ko yavuze ngo 5 ku bihumbi 100 nibo biyahura. Ariko mu bihugu bikize bikomeye cyane bifite bibaha byose, abiyahura ahubwo bikubye kabiri. Ati byatumye tutangira kwibaza bonheur ni iki, mbese ese bonheur ni ibiryo? Abantu batekereje ko bonheur ari amazu, bonheur ari ibiryo, bonheur ari za divayi, bonheur ari abagore beza, bonheur ari imyenda myiza, bonheur ari kubi Burayi. Ntabwo ari iyo umunezero ari ibyo ngibyo. Nabo barabibonye babona birabatangaza cyane. Aravuga ngo iyo turebye tubona iki recherche yacu cyangwa ubushakashatsi twakoze bwo guha bonheur abantu, bwo gushakisha ubunezero w'abantu, bwarahuye n'ikintu bita plafond y'ikirahure. Plafond y'ikirahure bisobanura iki? Ni kwa kundi ubureba hejuru
ukabona hejuru wakomeza ariko wakwitera ugasanga ntukomeza. Doko limite twahuye na limite zituma tubona nta kintu twashoboye gushaka umunezero wo guha abantu. N'ubundi ijambo ry'Imana rivuga yuko umunezero udaturuka muri ibyo ngibyo. Umunezero ni Yesu Kristo utanga, kandi ashobora kuba umuntu ushonje, ashobora kuba umuntu wambaye gusa, ashobora kuba umuntu w'umukene, ashobora no guha umuntu uri mu kaga ugoswe n'intambara cyangwa iki, akaririmba mu gihe wowe uri kurya urira. Aravuze ati rero iyo plafo ihagaze ku nkingi ebyiri, imwe ni inkingi psychologique, indi ni inkingi biologique. Inkingi psychologique aravuga ati zira sentiment twumva zidutera umubabaro, zigadutera anxiety ni kwa kundi umuntu ahangayika, umuhangayiko, zigatuma tujya muri depression. Ati ni imwe muri inkingi, tariki iyo nkingi nanone ishamikiye ku yindi nkingi biologique. Ati iyo ugize ama hormone cyangwa se imvubura zo mu mubiri wawe zivuye ibintu bitari byo, ati umuntu abasha akarakara cyane. Niyo mpamvu abantu umuntu ahura n'ikibazo cyangwa se ababara ibintu ntuze mu mubiri hakivuramo ibintu byinshi bitandukanye bikamutera umubabaro. Reka no kubyinjiramo cyane. Aravuga rero ngo isi igenda itwigisha atariko abigisha bukuri ni umunezero n'umubabaro. Mwene datoretse kunganiriza, turi kuganira, Imana mu umugisha, twaraganiriye arambwira ati buriya hari imibatizo 7, ntabwo nirwa nyisobanura. Clarisse yaramfashije cyane ari kumbwira ati imibatizo 7 ntabwo nirwa nyisobanura, ariko umubatizo yambwiye nari narawibagiwe ngo umubatizo w'imibabaro. Uwo mubatizo w'imibabaro mwari muzi? Uko Yesu yigeze kubwira intumwa ati abantu bazemera kubatizwa umubatizo nzabatizwa ari wo mubatizo w'imibabaro, abo ngabo nibo bakwiriye kunkurikira. Iyo umubatizo wa 7 w'umubatizo w'imibabaro rero abantu benshi bawugezemo ntago babyihanganira. Niyo mpamvu hadutse abantu biru babeshya abantu bati ntago bikwiriye, ntukwiriye guca muri ibyo bintu, ntago ari ibyawe, ntago Imana ndabizi nyine Imana yaturemye kugira ngo tunezererwe, ariko bigeze igihe cyo kubabara ugomba kubyemera kandi ukabyemera wemye, kuko ari umwe mu mibabaro mu mibatizo ugomba kubatizwa mu mibatizo 7. Muzumva icyigisho cya Clarisse azababwira ibyo by'imibatizo 7. Umubatizo w'umubabaro waranejeje cyane. Reka mvuga cyane, abantu bambwiye ngo iyo ntavuze cyane ngo kubishyira ngo audio ngo ivuga buhoro. Reka rero mvuge cyane. Arakomeza rero aravuga ati izo mana rero twenda kurema ni izihe? Aha niho natangaye cyane. Ati izo mana twenda kurema, twenda kubagira zo zitwa imana z'isi, twenda kubagira zo ni izihe? Ati tuzabagira imana zifite imbaraga nka Herikire, ziryoherwa n'urukundo rw'abakobwa n'abasore rw'ubusambanyi, ruturuka mu busambanyi no mwira ry'ubusambanyi, ziryoherwa n'urukundo nka Aphrodite kuko yari imana y'urukundo. Herikire yari imana y'imbaraga n'intambara, kandi zifite ubwenge nk'ubwa Athena yari imana y'ubwenge, imana y'abagereki, imana dieu de la sagesse. Zifite ubwenge nk'ubwa Athena, kandi ibi bintu bifite icyo bivuga, bifite icyo bisobanuye cyane, bifite icyo bisobanuye. Undi buze kubyerekana hasi icyo bisobanuye, ukuntu yahisemo izo mana z'abagereki. Imana yitwa Herikire itanga imbaraga, imana yitwa Aphrodite y'urukundo, imana yantuze y'ubwenge nk'ubwa Athena y'ubwenge, ni imana ifite ibisazi by'ibiraburira nka Dionysos nayo yari imana, bavuga ko ari imana y'imbuto, imana yeza imizabibu, imana ya za divayi, imana itera bwa businzi umuntu agasinda agasara kumva aranezerewe. Ati ati tuzabagira imana nk'izo ngizo zifite imbaraga nk'iza Herikire, zifite urukundo ziryoherwa n'urukundo, bakumva ubusambanyi n'ibiki byose nka Athena, nka Aphrodite, zikagira ubwenge sagesse nka Athena, zikagira ibisazi bya Dionysos. Ngo kuzamura abantu tukabageza ku mana bisaba ibintu 3, niko yanditse. Aravuga ngo ubuhanga mu binyabuzima génie biologique, manyanze igihe kizagera nzabigisha kuri cya gitabo naberetse cyitwa Les lois de la nature humaine. Rufete yuko kubera ko tutimenya bakatumenya kurenza twebwe uko twiyizi, niyo mpamvu badukorera ibintu nk'ibi ngibi tutabizi.
umuntu yakumenye kurenza uko wizi aranagushuka bikemera akaguha ikintu kibi cyakwica wowe uzi ko cyakugirira neza kuko arakuzi kurenza uko wizi. Nimbona umwanya kira gitabo cya Leroy de la Nature Humaine nzakibigisha. Igitabo cyiza cyane wagombye kucyumva ukamenya uko wimenya cyangwa ukuyobora abandi. Aravuga ngo ibyo bintu bitatu ni ibi: ubuhanga mu binyabuzima, ubuhanga mu kurema amarobo, bira bintu bita aya marobo akoreshwa na ordinateri, n'ubuhanga mu bintu bitari organique biri inorganique, ari byo babyita ngo bizira ntuze zira hari ibyo bita ari amaboko bagira, amaboko ari bionique bagucomekaho ukuboko kuri electronique ukajya ugutelekomanda ukoresheje ubwonko bwawe ari ukuboko bakoze. Ngo n'ubuhanga ngo ubusabwa ngo kandi ngo twarabonye ukuntu umuntu yavuye kuri Homo erectus. Umuntu yavuye kuri Homo erectus. Homo erectus yari wa muntu wa kera wari uzi kwicurira ibyuma gusa, abicuze mu ibuye, agafata ibuye kubikubita karisongoramo icyuma gityaye gishobora kwicisha, yashobora kubagisha, ashobora gukoresha mu rugo. Noneho ngo kubera gene, guhinduka kwa gene gusa tuba Homo sapiens ushobora noneho kurema ibigendajuru. Twavuye kuri Homo erectus wa muntu wa kera washobora kwicurira icyuma, kubera guhindura gene tugera kuri Homo sapiens umuntu noneho ubasha kurema ibigendajuru. Uyu muntu turimo ubu ngubu, ngo noneho guhindura gene ubu ngubu bizatugeza kuki? Reka basomere kuri page ya 956. Iki gitabo cyagombaga rwose cyagombaga rwose ko tuyicamo ibice bibiri. Nongera nkibeshya nkakitondora cyose ntabwo byari kurangira. Kuri page ya 56 mbabarire. Page ya 56 aravuga ngo les bio-ingénieurs vont plutôt se saisir de vieux corps de sapiens et réécrire délibérément le code génétique, recabler ces circuits cérébraux, modifier son équilibre biochimique, voire lui faire pousser des membres nouveaux. Ce faisant, il va créer des déités qui pourraient bien être aussi différentes de nous, sapiens, que nous sommes, d'Homo erectus et d'Homo erectus. Aravuga ngo reka mbisubire mu Kinyarwanda no kubisubira mu Gifaransa bitaza gutinda. Aravuga ngo abahanga mu bintu bya bioengineering bazi gukombina biology na engineering bashobora gufata uyu mubiri wacu ushaje, uyu mubiri wacu upfa, Bibiliya ivuga umubiri wacu upfa ubora, bakongera bakawuhindura, bakongera kwandika za code, kuko avuga ko ibi bintu byose dukora ari amakode hameze nk'amakode ya ordinateur, ariko we ayita amakode genetique. Amakode genetique bakongera bakayandika bushyashya, bakongera bagacomekanya insinga mu mutwe. Murabona nka kwa kundi iyo ufunguye nk'iradio ubona udusinga ducomekeranye, ni kwavuga ko umutwe mu bwonko bucomekeranye, bakongera bagacomekanya insinga mu mutwe. Nk'uko aba bantu ari abiyemezi bakamucomekanya insinga mu mutwe, bakabasha guhindura kwa kundu za hormone zasohokaga mu mubiri wawe, za hormone zatumaga urakara, ukagira stress, ukagira umunaniro ukabije cyangwa ukagira ibisazi. Noneho bakaba banaguhana n'ayandi maboko, ukagira amaboko 3 cyangwa se amaguru 3, cyangwa waracitse ukuboko bakakureka bakagushyiraho ukundi kuboko. Bakavuga ngo tugiye tuzadukoza utumana. Murabizi imana ibigirwamana byo mu Buhinde, iby'Abahinde hano, iby'Abayahudi, Abashinwa, ni ibintu bari demonstre bifite bimeze nka za karabu, bifite amaguru 3, bifite ibyiso, ngo baza batugize nk'izo deite, nk'izo mana, ngo kandi zitandukanye natwe abantu uko tumeze n'abantu ba kera bajyaga bicurira ibyuma. Ariko noneho akavuga ngo Genisibor yo gukora ibintu by'amarobo byo muri bikorana na informatique izajya kure ishobora kuduha amaso ari artificiel, amaso yakorewe mu nganda, iduha amatwi yakorewe mu nganda, idushyiremo uturobo, utunanorabo, turatuntu ibintu bashyize mu rushinge bagatera mu ntuze, babyita nano molecule
nanoparticule ntabwo ari nanomolecule, nanoparticule ariko ni uburyo bworoshye bwo kubivuga, ariko n'ubu ni nanorobo, n'uturobo dutoya bavuga ngo bagomba kwinjiza mu mubiri, tukajya tugenda tureba ahantu ducekinga ahantu hose, tureba ibyo dushobora kurema n'ibyo dushobora kutarema, ibyo dushobora kurepara, ibyo dushobora kurepara cyangwa se gusanasana, ibyo dushobora gusanasana. Ibi bintu yavuze birakomeye cyane, kuko yageze haravuga ngo igihe tuzakonekita umuntu kuri intelligence artificielle izaba ishobora no kubera ko izagenda ikajya no mu bintu by'amafinansi ikabikoramo, izo ishobora kureba umuntu imwime credit wagiye kwaka credit cyangwa kwime ikintu assurance yawe wagiye kuyaka, kandi ibintu byose ubyujuje, kuko ngo intelligence artificielle izageraho niko abavuga irenga umuntu aba atagishobora kumva ibyo ikora, ajya asohoka kubwira ati bo ordinateur zacu zahakanye kuguha credit, ordinateur zacu zahakanye kuguha assurance ya vie cyangwa assurance maladie, zahakanye kuyiguha. Etese kubera iki zahakanye kuma credit ku bintu byose byujuje, cyangwa zahakanye kuma assurance, ngo ntago tubizi icyo byashingiyeho, ariko turazizera rwose nuko nta credit tuguha, nta assurance tuguha. Kubera iki? Iyo intuzi iyi nanorabo ishobora kugenda ikagera kuri gene ya kera utaruzi, itanga kanseri idakira kandi yica vuba, ikaza ikabwira ikamwongorera ikamubwira ngo umuntu afite gene ishobora, ntabwo igaragara mu buryo bugaragara, ariko yavukanye gene ishobora kuzamwica, mwimuha credit, mwimuha assurance. Yavuze ibintu byinshi, aravuga ati rero izo kubasha gukonekta iyo code genetique, tugakonekta abantu ku bwonko bwabo, tukahindura imisemburo yabo, tuzaba tubahaye umunezero, tuzaba dushoboye kubaha umunezero. Arakomeza ariko nagira ngo mbabwire ngo ngeze kuri utwo robo tuzajya twinjira mu mubiri bakagukonekta n'utwo twuma tutagaragara twinjira mu mubiri. Nahise nibuka Daniel ibice 2 umurongo wa 43 aravuga ngo kandi nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo n'ibumba niko bazivanga n'urubyaro rw'abantu, ariko ntibizafatana nk'uko ibyuma bitavangwa n'ibumba. Kandi nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo n'ibumba niko bazivanga n'urubyaro rw'abantu, ariko ntibazafatana nk'uko ibyuma bitavanga n'ibumba. Nagira ngo mbabwire ngo ibi bintu babeshya ngo ni uturobo binjije mu ntuze, ni connection bari gushyira kugira ngo bazabashe guhuza umuntu n'abadayimoni, ariko Bibiliya iravuze ngo ntago bizashoboka, bizaba ari intuze melange itemera, bazajya babiteranya bishwanyuke, bazajya babikora byange, babikore bige dans le sens contraire. Nagiye naberetse ingero nyinshi, naberetse ibintu byinshi, ntabwo nongera kubisubiramo, babikore bige dans le sens contraire, ku buryo iyo ari kuvuga ibi bintu iyo ari kuvuga ibi bintu nawe ntabwo abazi, ageraho akerekana inquiétude bafite, mbabarire, ageraho akerekana inquiétude bafite. Reka mbasomere kuri page ya 57 page ya 57, mbabarire, page ya 57 mwumve ibintu avuga. Nahisemo iki kiganiro kugicamo gutyo kugira ngo mwumve ibintu yahishe muri introduction, ibindi byose ni umuyaga, kandi ibyo bintu yahishe muri introduction kugira ngo abantu bazabice hejuru bigendere, kandi yarabivuze deja. Page ya 57 bazajye bikuvura, nawe babwiye ko abantu baba bari kwikuvura kugira ngo babone ibyo bazaturega. Aravuga ngo page ya 57 aravuga ngo une intelligence artificielle non organique trouvera bien plus facile de coloniser les planètes étrangères. Le remplacement de la vie organique par des êtres non organiques porte en germe l'émergence du futur empire galactique dirigé par les avatars. Twongere tubisubiremo.
Une intelligence artificielle non organique trouvera bien plus facile de coloniser les planètes étrangères. Le remplacement de la vie organique par des êtres non organiques porte en germe l'émergence d'un futur empire galactique dirigé par les avatars de Messier Data et l'androïde d'Star Trek plutôt que c'est du Capitaine Kirk. Ibi bintu bya Star Trek bya Messier Data abantu barebye filime yigeze kucaho yagiye icaho kera berekanaga umuntu commandingaga ibintu bita les avatars ubundi aba bantu ukuntu ari abahanga n'ukuntu bagenda bahisha ibintu bavana ijambo mu rundi rurimi abantu benshi batametiriza batazi bakarishyira mu rurimi abantu basa nk'abametiriza kandi bakarigira ijambo ryemeye muri urwo rurimi wewe wabigeraho bikakuyobera tuzundi les avatars ça signifie quoi les avatars c'est quoi ça pourquoi ariko les avatars ni ururimi rwo mu gihinde risobanura les dieux ascendants ni imana zibimanuka izo mana zimanuka ni abadayimoni ni ukuvuga ngo sibyo intelligence artificielle izabona uburyo bwiza bwo gukoloniza izindi planete izagutwara ku zindi planete kandi izaramplasa ubuzima wari ufite bw'ubuzima busanzwe umubiri upfa izaramplasa umubiri upfa abantu bazapfa noneho batware ntuze amasirika no kubyinjiramo cyane izaramplasa umubiri upfa hanyuma iguhe ubushobozi bwo kuba bwo kuyorwa na za avatari abadayimoni bakorera wa mwami bise Messier Data yavuze Messier Data ni satani bagiye bagenda mu ibintu byinshi babikora nk'ubu abavuze bino bintu azi ko abantu ababizi neza ko abantu bose batarebye iriya filime ntabwo abantu bose barebye iriya filime ariko umuntu warebye iriya filime azi icyo bisobanura uriya muntu yarepresentaga Messier Data yarepresentaga satani kandi afite abadayimoni ategeka bitareza avatari les dieux ascendants imana zibimanuka abo bantu rero ngo nibo bazahita binjira niba mara guconnect umuntu kuri muri kunoza intelligence artificielle nibo bazahita binjira batangiye kumuyobora. Igitangaje yavuze kuri iyi page ya 57 aravuga ngo nous ne savons pas où ce chemin pourrait nous conduire ni à quoi ressemblerait nos descendants divins. Ntago tuzi aho izi nzira twatangiye zitwerekeza. Reka mbabwire nigeze mbabwira yuko nababwiye ko guhera muri 2020 hatangiye inzira ebyiri kandi zabyaye amahari. Bamwe batangiye inzira yo kuzateranizwa muri Kristo Yesu, abandi batangira inzira yo kuzateranizwa muri Satani, muri system ya Satani. Ariko uyu nguyu yaratinya kubivuga ku mugaragaro akavuga ngo ntago tuzi aho izi nzira twatangiye zitwerekeza. Ubwo se nicyo batavuze nenzi ko iki kiganiro kiza kuba gitoya ariko nashatse ko izi details zose muzumva. Niki abatavuze? Arakubwira ati ntago nkubwiye reka mpishe ibanga zaho ibanga ryaho tuberekeza ariko reka nkubwire ko aho tuberekeza nanjye ntazi ntago tuzi aho tuberekeza. Ntago tuzi aho tuberekeza. Wasanga ko atahazi ibyo cyangwa sarahaza ariko nashaka kwamuka. Ariko umuntu yakubwiye ngo ngwino tugende ukamubwira ngo turajya he ko ngo njya simpazi wajyana nawe. Wemeye kujyana nawe nuko aba yaguhubitse yakugize umusazi yakugize igicucu cyangwa se nawe ubusanzwe uri igicucu. Kuko umuntu akubwiye ngo aho ngewe ngwino ngufate ukuboko tugende akabikubwira nko mu ijoro ry'icura rw'indi utari no kubona ahantu uri kujya kuko turi mu ijoro ry'icura rw'urindi ntabwo abantu baza aho bikwerekeza. Ibi turi kuvuga turi kugerageza kunyenyeretsa akamuri ngo abantu babone ntabwo abantu bashaka kureba kuko barashaka kuguma muri ya ntuzi muri ya ntibashaka kureba realite en face. Rero uyu muntu aradufashe mu icura rw'urindi iyi mpumyi soborunye kuko na mwisero borunye no umuntu wahomye ijisho rimwe ari kuyimpumyi cyangwa se wenda arabizi aradufasha atubwira ngo tuzabajyana tubaconnecte kuri za avatari cyangwa se abadayimoni ibajyane ku yandi ma planete ariko nanone ntago tuzi aho izi nzira twatangiye zitwerekeza. Abo bantu mukemera kubakurikira. Ya arakomeza rero ntago ndi buvuge ibintu byinshi yasomye yavuze ariko hari ahantu nageze ndumirwa. Ariko uvuga yaravuze ngo quand on parle reka akangaka nkavuge maze kunywa amazi.
ntabwo ari icyayi n'amazi. Bon, alors quand on parle de hisser les humains au rang de Dieu, il faut penser que il faut penser plus au Dieu grec et au divin hindou qu'au Père tout-puissant du ciel biblique. Ndagenda ncama gace ngo iyo tubabwiye ngo tuzabagira nk'Imana, mujye mutekereza za mana z'abagereki za zindi za Herikire na za Zeusi, za mana z'abagereki za Athena, za Herikire na za Dionysus na za zindi zose, ariko cyangwa se za diva z'abahinde, za mana z'abahinde baretse kujugunya mu muhanda kubera intuze covid yari yabishe abamaze bagajya basohora bajugunya mu muhanda avuga ati ntacyo mutumariye. Mujye mutekereza izo mana kugira ngo ntimutekereze ko tuzabagira nk'Imana ishobora byose yo mu ijuru. Icyo atababwiye ni iki? Ese Imana y'abahinde izakoze iki? Imana z'abagereki zirazi ibibumbano zakoze iki? Icyo atababwiye ni iki? Arakomeza ngo nos descendants auraient encore leur faiblesse, leur bizarrerie, leur limite, tout comme Zeus Indra avait leur. Ati kandi n'abazadukomokaho nitubyana n'abazadukomokaho niba twemeye kuvuga ngo twinjiye muri system muri ntuze muri urugendo rwo kwitwa Imana, n'abazadukomokaho bazaba ari abantu bari bizarre ibintu, ariko ibintu batavuze ngo niki mumbwire rwose. Abantu ibintu batavuze bafite faiblesse, kandi sina faiblesse humaine, ntabwo ari faiblesse humaine. Twese rwose n'umuscientifique umeze gute, n'umuntu wa undi uvuga ngo ntiyemera Imana, nta muntu n'umwe waba ufite ubwenge buzima wakompara umuntu muzima na cya kigirwamana cy'abahinde cyangwa kigirwamana cy'aba. Ariko warababwiye ngo niba ntimutekereze ko tuzabagira Imana nk'Imana yo mu ijuru ishobora byose yo muri Bibiliya, muvuga muri Bibiliya. Tuzabagira nka za mana z'abahinde, za mana z'abagereki, za mana za zindi za Zeus na za Jupiter zifite rero limite, kandi n'abazabakomoka bazaba ari trop bizarre, bafite limite zabo, bafite faiblesse zabo. Nta kintu atavuze ngo mais ils pourront aimer et haïr, créer, détruire et les bien plus grand. Non, ils pourraient aimer, haïr, créer, détruire à bien plus grande échelle que nous. Oh, nicyo atavuze ngo ariko ngo abo bantu bazadukomokaho cyangwa se abo tuzarema, kuko ni processus nabo ntago bazaho urugendo, ariko abo bantu bazagenda bashaka kutugezaho, bashaka ko tuzababo ni abantu bazaba bafite za faiblesse nkuko nabwiye, ameze nka za mana nkuko nabivuze, ariko ngo bazaba bashobora gukunda cyane no kwanga cyane, kwica no kurimbura a grande échelle. A grande échelle bisobanura iki? A grande échelle bisobanura iki? Basha mu bantu umuntu mubi wabayeho ni umuntu wakoze genocide, wateguye genocide, ariko nta muntu umwe ku giti cye ushobora gukora genocide wenyine akoresha abantu. Muri kubyumva, nta muntu umwe ku giti cye ushobora gukora genocide wenyine akoresha abantu. Umuntu wica abantu benshi babindi retuerance ni umuntu ushobora guhera ashobora kwikubita ikipsasa akagenda akiturikiza mu cyangwa kiransa mu bantu akabikora gutya. Aba rero ngo bazaba ari abantu bashobora gukunda mucakarongo, kurema mucakarongo, kusenya cyangwa kwica, kudetruiza a grande échelle. Ngabo abantu bashaka ko tuva ngaho aho abantu bo bifuza barabizi ko bari kubitubwira. Nibi bintu yahishe muri introduction abantu bayisoma, wenda barayisomye cyangwa se ntibashaka kuyisoma, ariko niyo mpamvu nabahaye iyi ntuze. Arakomeza nyine, ariko murabyumva nyine murabyumva ibyo aho batwerekeza. Mwitekereza ko ari za mana z'abahinde n'abagere, nako ya mana yo mu ijuru kuzabaha abashobozi nk'uko Imana yo mu ijuru byose, ya mana barayemera, ariko mwitekereza ko bazabagira nk'izo mana, ahubwo bazabagira iki? Nk'izi mana z'abahinde n'abagereki n'abaki, kandi mufite capacity yo gudetruiza. Arakomeza nyine
Imana yo mu ijuru. Arakomeza kuri le bonheur kugira ngo se nkaho ndangiza. Arakomeza avuga ngo dans la quête de la santé, du bonheur, du pouvoir, les hommes se mettront à modifier peu à peu un de leurs traits, puis un autre, encore un autre, jusqu'à ce qu'il ne soit plus humain. Ariko Imana ndayikunda cyane, sibyo? Imana ndayikunda cyane kuko Imana ndayikunda cyane kuko ibyo yahishe abanyabwenge n'abanyabubasha bo mu isi yabisobanuriye, yabihishuriye abaswa n'intamenyekana. Bivugiye gutyo kubera iki? Kubera ko hari umudamu woroheje cyane wampamagaye ari ahantu mu Rwanda, arambwira ati giye nabujije umugabo wanjye kujya muri ibi bintu. Ese kubera iki? Ati Imana yambwiye yuko abantu bazabijyamo bizarangira batakira abantu. Mumbabarire. Urumva? Mumbabarire. Arabati giyewe nabujije umugabo wanjye kujya muri ibi bintu kubera yuko Imana yambwiye ko bazabijyamo bazarangira batakira abantu. Uyu mugabo nawe arabivuze rwose, aravuze ngo dans la quête de la santé et du bonheur, ngo dushakashaka ubuzima bwiza kurenzaho kwa kudapfa twavuze n'umunezero urengejeho, ngo abantu bazatangira kujya bahindurana kariya ejo bundi na kariya. Ntabwo ibintu byo kudutera inshinge byo gutera abantu inshinge bizahagarara. Bazagenda, hari abazapfa bapfire mu nzira kubera ko nta gihe bafite cyo kubataho. Hari n'abazaba bafite ubushobozi kugenda bungura ngo bazagenda bahindura ngo bizarangira umuntu atakiri umuntu. Icyavuze arumva neza. Iki gitabo ni igitabo gikomeye cyane, sibyo? Nagira ngo mbabaze mu kurangiza, kuko aho ndangiriza ni kuri page ya 63. Mbabaze mu by'ukuri iyi nzira badutangije cyangwa batangije inyoko muntu, murumva bo baza aho yerekeza? Ese iyo bagiye baca amarenga bakubwira aho yerekeza, murumva ko iyo nzira wakwiye kwiyavantiramo? Umuntu yakubwira ati nyamara aho tujya ntabwo tuhazi neza, ntabwo tuzaho aho tuzashyikira. Haragera akavuzi y'abahanda, ndahagera mvuge avuzi y'abahanda nkatwe turi kuvugira hano. Nababwiye ni ibintu tuvuga hari igihe bizageraho bajye duceceke, abandi abakomeye bafite ijambo nk'iri ngiri babivuge. Ibintu ari kuvuga ntabwo tutabivuze, n'ubu tongera tubivuge. Haragera akavuzi y'abahanda mu kurangiza akavuga kuri page ya 63 nongeye kubasomera. Mumbabarire nari naravuze ngo ikiganiro tuzadukora kizakiri mu gifaransa gike, ariko nabonye ningenda mbiparafraza ngo uriya muntu ari kuvuga ibyo yivanira mu mutwe biriya bintu kuko uriya muntu yarabyanditse, ndi kubasomera aho byanditse page ya 63. Iki gitabo kirakomeye cyane, page ya 63. Yibaza ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo ari ikibazo, ni ikibazo ariko kirimo no gutanga abagabo no gutabaza. Nawe ubwe ari kubaza asa nk'utabaza. Aravuga ngo s'il vous plaît, y a-t-il quelqu'un pour donner un coup de frein? S'il vous plaît, y a-t-il quelqu'un pour donner un coup de frein? No kuvuga ngo nyabuneka ese hari umuntu wagerageza gukanda kuri fure agakanda kunuze kuri feri tugahagarara ko twaporomotse, kabo ko inyoko muntu yaporomotse, ko dushyize mu inyoko muntu kumuteremuko ukomeye cyane. Niko yavuze, ni ikibazo yibajije gikomeye cyane, ntabwo ndi kugihimba ngibi byanditse hano. Kuri page ya 63 aravuze ngo s'il vous plaît, y a-t-il quelqu'un pour donner un coup de frein? Nyaboneka ese hari umuntu ushobora gukanda kuri frein ko tugeze ku muteremuko kandi tuzashyikiza? Hari umuntu uri gukanda kuri frein, ushobora gukanda kuri frein kugira ngo duhagarare? Mwumve igisubizo yisubije.
kuko yibajije kino kibazo arangije arakisubiza kuri page ya 63 yandi yari page 62 kuri page 63 yaravuze ngo pour commencer no subiza ikibazo ibindi byose ndi bibubwire se bra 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 ndi bubacange magambo ariko pour commencer personne ne sait où sont les freins kitaboreka gishyira ntabwo nongera kukibumbura pour commencer personne ne sait où sont les freins ngo yaribajije nkuko ndi kuvuga mvuzi yabahana nawe yagezeho ari kurangiza kari agacira avuga ngo nyaboneka ese hari umuntu uzi ahantu yakanda kuri frein tugahagarara ko dushyize inyoko muntu kumuteremuko kandi tutazashyikira ati nubwo mwanyise umunyabwenge w'umuhanga cyane mu nkomera amashyi pour commencer mu gutangira nagira ngo mbabwire ko nta muntu n'umwe uzi aho amaferi y'iki giporomeko y'iki kibisi ari. Igeze kwerekwa iyerekwa rikomeye ya bisi ikomeye abantu bigenda binjiramo ko bisi igenda kubita abantu bakubita bamwe bayo ku muhanda yasaze bagira noneho iza kugusha urubavu noneho kugira ngo bayireke abantu basohokemo umushoferi yinjiramo arongera accelera none iraguruka ijya mu kirere iragenda yirundumira mu nzu iyo herekwa rya ntari bugino barantangaje nijoro yirundira mu nzu yica abantu bari mu nzu bose yica n'iyintuze nabo bantu yari itwaye kandi yagiye yica n'abantu ku ruhande mu nzira. Uyu mugabo nawe ari kugereranya systeme iyi situation turimo nk'ikibisi kiri ku muteremuko bo batangije batazi neza refra. Satani niwe wenyine uzi refra, batazi aho za frein ziri. Avuga ati ni nyaboneka hari umuntu muri twebwe two turi dusaka bakako tuvuga hari umuntu muri twebwe uzi aho frein ziri. Ati reka mbabwire ko nanjye mwirwa mwagize umunyabwenge urengeranye uvuga mugakoma amashyi. Nagira mbabwire ko nta muntu n'umwe si njyewe genye si ngiye kwango ngiye simazi oya reka mbabwire ko nta muntu n'umwe uzi aho frein ziri z'iki kintu kiye kuruha inyoko muntu kitabona kijugunye nari ngiye kubasomera ibindi mumbabarije. Mu by'ukuri mu kurangiza ntago bazi aho berekeza inyoko muntu. Ni abakozi ba Satani atwara buhumyi baramwemereye bamuha byose kugira ngo bamuha ibyabo byose kuko nabo yarabahembye yabahaye ibyo mu isi baranezerwa. Hari abantu hari umuntu wambaje atari kuse kuki abantu bemerera gukora Satani bazi ko hari abantu bazi yuko nyuma y'urupfu nta kindi kintu kihari. Bavuga ati tuzarya ubuzima muri ubuzima kuko nyuma y'urupfu nta kindi kintu gihari. La mort n'est rien si la vie a été bonne. Donc reka twinezerwe. Donc rero Satani yabahaye umunezero w'uburyo bwose yabahaye ubukire abaha ubushobozi abaha ubwenge abaha ibintu byose byo mu isi abantu bakeneye abaha icyubahiro abaha gukora ibyaha. Hari ibyaha binezeza abantu bakora ibyaha by'ubusambanyi biranezeza. Hari n'abagera fantasy no kujya bagasambanya abana barabikora abana batoya barabikora kandi bakabakabaringa byose yarabibahaye kugira ngo umukorere ariko nabo ntago baza hatwerekeza. Nabo ni abantu nkatwe wenda batanze impuze yabo ariko ntago baza hatwerekeza kugira ngo mbabwire ngo mu kurangiza aka gace Imana izadufasha dukora igice cya kabiri. Mu by'ukuri nubwo bwose tushaka kwambaka tete basse cyangwa se twubitse umutwe mu bintu mu rugendo nababwe inshuro nyinshi cyane ko aho ugeze ushobora gupandura ukareba hirya ugakebuguza ukareba hirya ukavuga utereka mve muri no murongo mve muri iyi bisi mahagarare. Umuntu ari kugenda akubwira ntiyahemye kukubwira ko hakujyana atahazi agezeho naho akubwira ati tugeze no kumuteremuko kandi nagira ngo mbabwire ko nta muntu uzaho frein ziri ntago azeho tuzitura cyakora ibigaragara nuko tuzagenda tugahuza abantu na les avatari abadayimoni bakatangira kubakontorora. Nicyo atavuze
reka rero dusenge. Mana yo mu ijuru, Mana igira neza, Mana y'urukundo, Mana yera cyane, niyo waduhamagaye dushyira muri uno murimo. Twavuga byinshi tukarondogora, ariko ubwenge ni ubwawe bwo guherekeza buri byose twavuze, ukagenda wigisha buri muntu, kandi wamara kumwigisha ukamuha uburenganzira, ukamuha ubushobozi bwo gufata decision, bwo gufata icyemezo cy'ukuri cyo kugukurikira, kugira ngo tuzateranirizwe muri Kristo Yesu, umwana wawe Yesu Kristo waducunguye, agaducunguza amaraso y'igiciro gikomeye. Ngaho bana natwe kandi dufashe, tubisenge mu izina rya Yesu Kristo. Amen.